ndabasuhuje ndizera ko muri amahoro nshuti bakunzi wa One Vision Rwanda TV tugarutse hano kugira ngo tuganire ku makuru anyuranye aba ahari ni menshi niyo misiyo yacu rero ndi Jean de Dieu Ntakirutimana sembye shibayingana uri amahoro uramutse neza Jean de Dieu ngo hayikaze ndakoze cyane abadukurikira muri ahantu wenda bitari mu gitondo bw'iki kiganiro turi mu kugikora cyangwa se mu masaha y'igicamunsi nizere ko namwe mufite ibihe byiza biraterwa naho uri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo murabizi nto dukunze kwibanda ariko rero hano mu Rwanda naho haba hari amakuru anyuranye wabonye ibijyanye na divorce cases 3620 mu gihe cy'amezi 6 yonyine abantu bagannye inkiko basaba ko batandukana banza kubana mu buryo bwemewe n'amategeko bidatanga igisubizo hari mu buryo babigize business nayo mpamvu ubona muri iminsi abafata ibyemezo byo kudashyingirwa bari kwiyongera kubera iki nubwo turi kora amezi 6 ariko no bari iminsi y'akazi irimo nahoze mbibara nsanga iminsi y'akazi irimo nirenze 143 noneho ubwo wakora impuzandengo ni kuva muri ku munsi w'akazi nibura buri munsi hakirwaga divorce 28 uramutse ukoze average amezi 6 kareba iminsi y'akazi ukuye muri biruhuko byagezemo byagiye bicamo ubwo iminsi nyine ubucamanza bwakoze yego noneho ubwo wahuza niyo minsi urasanga nibura ku munsi cases 28 nizo zakirwaga zabifuza gatanya ahangaha kandi buri ikigenderewe kiba kigenderewe cyane hano ni ukugabana imitungo kuko wibuka na ya raporo iheruka igaragaza ko abashyingiranwa kenshi bifashishwa uburyo bwo kuvanga imitungo babyita ivangamutungo risesuye ivangamutungo risesuye kenshi rero oya ivangamutungo rusange ahubwo ivanguramutungo risesuye hari nibyo hari ivangamutungo rusange na muhahano yego ahubwo ni rusange rero akanga kenshi usanga abagabo bakunze kubigwamo kuko cyo iwacu hano n'uburyo nyine tubizimo abitwa igitsina gabo nibo bantu bagerageza kwakimiratinga byinshi biri kunatekereza gutangira umuryango ugasanga ari byo ukoze bipfuye ubusa gusa bitanakuyeho ko hari n'abandi bana b'abakobwa b'abakozi nabo rwose bigenze uko basanzwe bafite ubuzima cyangwa se bafite uko bahagaze financially ariko cases nyinshi zagiye zigaragaza ko birangira abagabo babiguye hari ariko ibintu abantu benshi bajya banapropoza cyangwa se bavuga ko bishobora kuba byaba kimwe cyangwa se igice cy'igisubizo kuko nabwo ushobora gusanga bitaba igisubizo sinzi uko byumva kuvuga ngo abantu bigeze kugeraho igihe rwose n'ubu kandi biracyakorwa ariko bigeze kubaho icyo nakwita inkundura ubuyobozi bushishikariza abantu n'ubu biracyakora kwirinda cohabitation ku bana kuko bakunda abantu babana batarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko babyita cohabitation mubanye nyine biri aho ngaho aho bati mukwiye gusezerana mu buryo bwemewe n'amategeko ariko ikigaragara bishobora kuba bidatanga igisubizo abantu bakavuga batari ku bundi mbere yuko abantu bashyingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko nta kuntu habaho buryo abantu bazajya babanza bakabana bakigana byakunda bigakunda bitakunda ntibikunda ariko nabyo ugasanga bishobora guteza akaduruvayo ku rwego rwo hejuru kurushaho ubwo ibi byateza akaduruvayo ndetse buriya mariage akenshi iyo usezeranye n'umuntu mu bwo buryo akenshi umwese kunamwizeye kuko hari n'abahitamo gufata imitungo yabo ngo bayirengere bakaba batese uyu muntu dutangiranye anyereka katanyizeye ubu ngubu ari kumbonamo iki benshi barabikora ari ikintu cyo kuvuga ngo se madame aragira ngo iki ese umugabo wanjye aragira ngo iki ariko ingaruka n'ubundi zirigaragaza kuko izi raporo akenshi zikurikirwa no kwibaza benshi bibaza bati ariko ubundi ubu turi mu biki bimeze bite nayo mpamvu nujya kureba majority y'abatarashinga ingo ariko mushobora kuganira kubwira bati sigaho ati ibyo bintu byo kuvuga ngo uhishura umurozi akakumaraho abantu ibintu byo kuvuga ngo ubusarambona ate n'ubundi birangira bimwe wahishiraga we abigize business nuko nko abantu bari kubikora ariko iki ni igitekerezo cyiza bazakirebe cyane cyane mu bihugu byo mu Burayi birakorwa ufata umuntu mukamara imyaka 2 wabona bigenda mugashyiraho indi wabona bigenda bikagenda uko ariko nabwo urumva hari ukuntu abantu bavuga ko kubana n'umuntu gukora imibonano mpuzabitsina nk'abantu nyine bashakanye niko bigenda n'iki bararyamanye barabyaranye bagize gute hari ukuntu babyita ko biba byabaye igihango burya niyo mpamvu burya abantu bareba kure bakubwira ko udakwiye gukora imibonano mpuzabitsina n'abantu benshi ko wiboneye nk'aho nta cyabaye kubera ko mu buryo navuga ngo buri metafizike mu buryo budafatika bavuga ko bigira ingaruka ku mitekerereze ku migirire ku mibereho ya muntu bavuga batyo mu buryo bw'umwuka reka mbivuge gutyo
ukibaza nanone rero ese igihe wavuga ngo tugiye kugerageza ibyo ngibyo ntiwasanga hari igihe wazabaho ugerageza gusa niba uri umugore ukagerageza abagabo 3 uyu munsi umwaka umwe biranze uragiye ufashe pose ufashe undi wa kabiri biranze henda imyaka 2 murayimaranye haje undi wa 3 kandi attention ni nakabantu bababyarana noneho rero ikikwereka ko ibintu ari n'ikibazo gikomeye cyane rero ibaza abantu nk'aba ngaba bakagatanya 3620 mu mezi 6 kurikije imibare iri latest cyangwa se heruka ibaza abo ngabo niba benshi muri bo baranabyaranye urumva ikintu baba baremye urumva iyo generation bari kurema umwana wakuze nyina na se baratandukanye wenda afite imyaka 5 7 se 10 se imyaka bafite yose ariko cyane cyane abandi bakiri batoya buryo wamaze gukura imyaka 18 20 30 burya hari ukuntu aba yamaze gukura mu mutwe hari ukuntu yamaze gukomera nubwo nabyo byangiza ariko abangaba iyo urebye akenshi usanga ari n'abantu bakiri bato bivuze ko bafite n'abana bato urumva iyo generation iri kuremwa ariko ndibaza ubundi twisanze hadute ntiwasanga ari ukubera ko ibintu bisa n'ibyahunze umuco gushyingirwa kubu abantu barita cyane ku birori ku munsi w'ibirori kurusha kwita cyane kugupangira ubuzima bwa nyuma y'ibirori ubuzima bwa nyuma tuzabaho duti ubu tuzumvikana ese tuzabyara bangahe tuzabarera duti tuzihanganira duti ibintu nk'ibyo ngibyo ku buryo usanga ubu ngubu biri kuba inkuru ko abantu bamaze imyaka 2-3 mu rushako bako mwabigenje muti can you imagine mu gihe ba data basogokuruza byari ubuziraherezo regardless ubukene bwashobora kuba buhari regardless ukutumvikana kwashobora kuba guhari ariko nyine ubu bashobora kuba ko ibintu byo gushyingirwa byahunze umuco ikintu gitangaje ni ukuvuga ngo izi ni cases zageze mu nkiko ntizamenyekanye hanyuma rero ubwiza itaramenyekanye ndashimangira ndabihamye ko zikubye 3 izi rwose zabashije kugera mu nkiko kubera kurebye aba bantu n'ubundi bajye mu nkiko n'abantu nashobora kwita ba elite b'abantu bafite ko bahagaze mu buzima n'ibindi bigiye bitandukanye hari izisenyuka rero abantu bagahita bakubigumisha aho ngaho ariko bakaba badahari umwe yibereye ukwe n'undi yibereye ukwe hari n'abakora divorce bakibana kuvuga bati bwo kurengera icyubahiro cy'ifamiye fata icyumba cyawe fata icyumba cyanjye nibi naba ngombwa tubigira ibanga abana bazabimenya separation du corps ntago twika inzu ngisha umwotsi byanze bikunze igihe kiba kizashira bikamenyekana igihari n'ikintu nuko umuryango nyarwanda uri mu mazi abira kandi none urabona ko ibintu biri kuba popira mu bana b'abakobwa ugiye wanariza neza imyitwarire y'abana b'abakobwa umwana aragenda akitereka akamenya gusa ko yakoze gym ahumura neza yisize neza ngategereje umugabo ufite amafaranga amamodoka n'ibindi sinakubwira kandi wa mugabo nawe araza rwose hanyuma tageti rero ni ukuvuga ngo uwo muntu iyo mumaze gushyingiranwa mfite case numvishe irambabaza cyane kuvuga ngo umukobwa yamaranye n'umutipe ufite amikoro rwose ahagije atwita ahagije hanyuma mutipe bakora ibyo bakora nyine gukora imibonano mpuzabitsina urumva nk'abantu bashyingiranywe kugira ngo babyare umukobwa bamara gukora imibonano mpuzabitsina akanywa ibinini kuvuga ngo we akibuza gutwita bigeze aho nyine atangira kurema izo mpamvu zidahari ariko se umutipe rimwe aza guca ku ruhande urumva byari bimaze kumurambira hafi nk'imyaka 2 urabana n'umuntu nagutwitira kandi ntuko udafite ikibazo uwo akaba bizi ko ari muzima akabikora ariko atangira kubikeka bimeze biti kuki tutabyara madame ati ndi muzima ati ikibazo kiri ko ciye ku ruhande azana umwana kuva nciye ku ruhande arabyara wa mudamu mu kubimenya rema impamvu zidahari nyuma za kumenya ko ibyo yabikoze intentionally kugira ngo bizarimo iki kintu gisa nka polemique bombi batandukane ubwo tayari target ni hehe ku mitungo turaza kwita dukora separation amaduka amazu amamodoka mwana w'umukobwa yasaba umuherwe reka nkubwire iyo ni case mwiza hari n'izindi rero zisumba iyo ngiyo nyinshi ariko wenda kugira ngo tujye no ku bindi nabyo twabonye ari ibintu biri pertinent byo kuganiraho ntacyo bitwaye ngira ngo tunasubiye kuri roots cyangwa se ku mizi yuko abantu bari basanzwe kera bahura nimvuga kera ntabwo ari uko wenda nshaka kwizirika ku bya kera la culture est évolutive niko bavuga umuco urakura usanga uvuga ku byo kurambagiza se nibyo mvuga abantu bahuraga bati kugira ngo rwa rugo ruzamare imyaka 2 3 4 5 10 20 30 40 45 50 batandukanywe n'urupfu babaga bahuye bati
byagenze bite bamenyanaga bate byagendaga bite ukibaza bihanganiranaga bate umugore kera umugeni umugore yihanganaga ati umusore se we yitwaraga ati umugabo mu rugo yitwaraga ati ubu se bimeze bite kubera ko nubwo uvuga ngo umuco urakura ariko attention hari ibintu hari roots hari imizi hari ibintu biba bitagomba guhinduka uko byagenda kose hashobora guhinduka ibibikurikira abantu wenda ukwezi kwa buki bakujyamo bate kera bakujyagamo bate bitewe n'ibyabaga bihari ubu ngubu hari ibiki ibyo sawa zaba ariko noneho iyo utarebye kuvuga ngo ariko byagendaga bite hano mu muco w'abanyarwanda nushaka kuvuga y'abanyafurika byagendaga bite none se ubu bigenda bite aho si uguhura n'umuntu hariya mu kabari mwese mwasinze hanyuma mukaba muratahanye noneho mwagira ibyo bugira n'iki simbizi ukavuga atari ko wamugana uyu nguyu aho ugira ngo ngenerwa muri benshi ntabwo wagumya ariko se agumya aho ngaho uramuzi uzi imiterere ye uzi arakarate uzi wamugarura ute mu gihe yarakaye wowe se koko uri ready ubundi ibyo bintu nabyiteguye warabipangiye ariko noneho akaba kukubwira ngo na kera ntabwo ibyo ngibyo ariko byagendaga urakubwiraga ati abantu baramuzanaga mu ngobyi kwaba ari ukwihangana kwakamutse mu bantu kubera ko kera bakubwira ko umuntu yarambagizaga umuryango kubera iki babaga bizeye ko byanze bikunze niba ari kwa Jean de Dieu nabaga nzi ko uri umugabo w'imfura ubwo nabawe n'imfura naba nzi ko iyo imigirire mikorere uko nkubona nkahita mbibonamo ishusho yabawe kuri rero biratandukanye banavugaga ko ngo umuntu ngo arambagiza nyina w'umukobwa gute bisobanuye iki imico ya nyoko bukwe igaragaza ko uwo mwana kuko ni we wamureze ariko no kwibaza ngo abana barererwa barerwa nande uvuga ngo uraza kurambagiza umuryango biragoye usanga ubwo abana bagerageza kwitwararika ati abantu batazavuga ko meze nka mama abantu ugakora ibishoboka byose kugira ngo imaje abantu babonamo mama wawe iwe nibayikubone abantu batazavuga ko mvuka kwa runaka na data cyangwa iki reka twe kuvuga n'abagore gusa n'abagabo nuko ati ariko ubu kuko bibimenyekanye ko yari data ndagira umuntu agakura afite tension yo kuvuga ngo sinzakore nka data ibyo yakoraga byose mbifate mbicurike ngiye mbundi muntu ibi byose rero naho bihera ku gicumbi naho bihera ubwo rero nuko nkuko bimeze abantu bageze mu 3620 mu mezi 6 gusa wahoze ukora imibare rwose isobanutse cyane ku mpuzandengo no kuvuga ngo bari abantu buri munsi 28 buri munsi 28 buri munsi baka cyangwa batsegatanya kandi ukabona ko the number is growing byanze bikunze ni urebye ibiri hanze ahangaha ntabwo duhanura ariko ibiri hanze habiragaragara hari muri Kigali Today banditse bagaragaza ko 2016 mu myaka 10 itambutse icyo gihe mu rukiko bari bakiriye case 21 mu mwaka wose nuvuga ngo urebye neza uko bihagaze no kuvuga ngo gatanya mu myaka 10 zikubye inshuro 150 mu myaka 10 abaka gatanya bikubye inshuro 150 mu myaka 10 gusa 2016 biteye ubwoba zari case 21 mu rukiko uyu munsi kandi umwaka ntabwo urarangiraga n'amezi 6 ngo mu gihembwe cya mbere cy'umwaka ni case 3620 nushyira ku muzane ugakora ukareba inshuro byikubye n'inshuro 150 zirenga mu gihe cy'imyaka 10 gusa birashoboka ko mu mezi 6 yandi y'uyu mwaka bishobora kwikuba kandi ugasanga babaye benda ugasanga babaye totali ni 8,000 7,000 9,000 biteye ubwoba ni ibintu bidakwiye kurebererwa ariko kibaza ngo dufite ministeri y'iterambere ry'umuryango iterambere ry'uburinganire ministeri y'iterambere ry'umuryango ministeri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango niko bayita ministeri mbona wagira ngo iri idol sinzi ariko bo bafokasinga cyane kuri empowerment bawo frankly speaking hari n'abatazi kwibaho bijyanye nuko cyangwa mu kimwe tukaba tuyitwerera ibintu idafitemo mandate ariko nivuze ngo iterambere ry'umuryango umuryango subu ni ministeri y'ubuzima none se ubwo nyine twumva ikurikiranye n'amagara niba ari uburezi n'imigirire niba ari iterambere ry'umuryango umuryango nyine umuryango ni iki so ukibaza bigenda biti yigisha ngo iki ariko se kwigisha ubwabyo byo birahagije ubundi burya niyo utazi sinzi niyo mpamvu itazwi ariko burya niyo utazi
inkomoko y'ibintu kuki twisanze bimeze gutya, byatangiye ryari, byatangiye gute, biraterwa n'iki. Burya naho ni ikibazo, sinzi niba bizwi, kuko burya gushaka igisubizo cy'ikibazo utazi na origin yacyo ubwabyo ni ikibazo. uba ugomba kumenya ngo ariko ubundi iyi ndwara, niyo mpamvu iyo bagiye gukora kurwanya indwara n'iki bamenya ngo ni COVID-19 yakomotse mu nyamaswa, abantu bariye barya, ni Ebola ikomoka hese, byagenze bite kugira ngo tube twisanze abantu bari gupfa aha n'aha, ni Ebola yavuye hehe, ugatangirira kuri source, kuri origin. Twebwe rero hano mu Rwanda sinzi niba abantu batari kubigenda mu buryo bwa artificiel, mu buryo bwo kubigenda hejuru gusa, badashatse kumenya ngo byahereye, kuko ugomba kubanza gukemura ikibazo umenya ngo kiraterwa n'iki ko byiyongera cyane. Ese ni ubukene, ese ni ihame ry'uburinganire ryumviswe nabi, kuko rishyirwa mu majwi cyane, ubundi uryo ryari ryiza, ni na ryiza n'ubundi uko rimeze, concept ukwiri, ariko iri hame ntiwasanga ryarumviswe nabi rigatuma abantu batacyoroherana, kandi koroherana bikora umuryango. Icyo ni icya kabiri. Ese ni ukubera yuko ni westernization, kubera ko abantu batakigaruka ku muco wabo, bakaba bisunga imico y'ahandi gusa, kandi iby'ahandi bihanda. Iyo ni indi ya gatatu ushobora kureba, ni ukubera iki. Noneho rero dutangire ubu dukore generation nibura zo mu myaka 10 iri imbere, kuko abatandukanye bo batandukanye, wenda ejo bashobora no gusubirana. Nabonye perezida w'urukiko rw'ikirenga avuga ati ariko abantu burya bajye banitonda, kubera ko abatandukanye abakoze divorce bashobora no gusubirana, abantu bajye babigenza gake cyane rwose, mukaba iyi divorce mwayisesa. Oya, ntabwo cyo gema musheshe divorce, nuvuga ngo wowe twashyingiranywe, noneho tubonye nyuma y'umwaka 2 ibyo tumvikanaho dukora divorce, turagenda barasinya bakuraho bavuga ngo ubaye single, ubaye divorced, ntabwo babugita ngo ni single, divorced. Hari single, divorced, married. Nyirango izo ni status za nani, macho status. Yes, ziri macho. Marital status. Wowe wabaye divorced, umuntu wabaye divorced babishobora ko yakongera akaba remarried, akaba yaba married. Wowe bayingana wari ufite umuntu umugore mubana murashyingiwe, noneho nyuma y'umwaka muratandukanye, muragiye wabaye divorced, n'undi wabaye divorced, ntabwo mwongeye gushyingirwa nyuma y'umwaka, mwakongera mugashyingirwa, kuko mwese nyine muri free, muri divorce, mwakongera mugashyingirwa, mugasubira mu mategeko, bakongera kabashyingira. Yego, biremewe rwose. Ibyo nsanzwe nzi, byo ni umugabo n'umugore baratandukanye, umugore aciye ukwe n'umugabo aciye ukwe, abo rwose barongera akaba washyingiye, mwakongera mugashyingirwa rwose. Ubwo byo harinzi ni abasanzwe barashyingiwe bakadivorcinga, bakongera bakaba rwose, mwakongera mukaba remarried. So ni ibintu bikomeye cyane rero. Ndabona iki kiganiro ahubwo cyari ngombwa buriya, kubera yuko turi hano mu Rwanda no gukora ku ngingo ziri pertina hano mu Rwanda, byanze bikunze ntacyo byaba bitwaye, ariko ni ibintu bikeneye. Nahoze mvuga ubwo Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, minubumwe, kubera yuko baravuga ngo ni Minisiteri y'Ubumwe n'Inshingano Mboneragihugu. Inshingano mboneragihugu rero burya ni byinshi cyane, ibintu byinshi cyane, kwigisha umuntu, kwigisha abantu ubuntu, kwigisha abantu kugira mboneragihugu yashoboka umuryango udahari, scattered. Burya nyine ni mpamvu ni itegeko nshinga rwose rica akarongo, ri highlightinga mbere na mbere umuntu, hagahita hakurikiraho umuryango, kuko umuntu niwe cyangwa abantu nibo babyara umuryango ukabona ukabyara wenda umudugudu ukabyara akagari, bikabona kubyara igihugu. Ishingiro ryacyo rya mbere ni ubutaka n'abaturage. Ibindi biza bikurikira ubutaka, abaturage, ibyo bindi by'amategeko n'iki, kuko erega kera ntuzi ko se hari abantu babagaho mu buryo wagira ngo nta n'amategeko cyakora ahari, ariko asa n'ari imfomo. Ndavuga kera, ariko kuba bafite ubutaka bakagira abantu bari mu muryango, byahitaga biremera igihugu cyangwa impugu. Kera mu myaka wenda nka za 200 ishize, 400 gutyo. Niyo mpamvu n'itegeko nshinga rya buri gihugu rica akarongo ku muntu, rigaca akarongo ku muryango. Uwo muryango rero iyo wasenyutse, iyo umuryango wapfuye,
buri iki gihugu kiba gihari kidahari, reka mbabwize ukuri, kiba gihari kidahari, dukwiye kubikoraho, inzego zikwiye kubikoraho, ariko mbere na mbere abantu basubiza agatima impembero, kuko buriya n'igihugu inzego zunganira imitekerereze n'imigirire by'abantu. Ntabwo inzego ziraza zigakora, zigashyiraho polisi, zigashyiraho amategeko, zigashyiraho iki, zikayimfosinga, ariko burya abantu ubwabo badahari, bo batabyumva, biba ari ikibazo gikomeye cyane. So nibwira ko iki kiganiro tugisoreje ahangaha, hanyuma mukomeze kudukurikira kuri One Vision Rwanda TV, ariko abantu rwose musubire ku isoko, hanyuma umuryango ukomeze kuba sawa.